Ese wari uzi ko hari igihe umukobwa cyangwa umugore atwita, inda igakura, ibimenyetso byose byo gutwita bikagaragara, ariko mu nda hatarimo umwana n'umwe? None se haba harimo iki? Uyu munsi tugiye gusobanukirwa neza impamvu zituma mu nda y'umugore utwite cyangwa se umukobwa haburamo umwana, kandi no kwa muganga bemeza ko atwite n'ibimenyetso byose bibihamya. Nibyo, hari igihe umugore cyangwa umukobwa asama akumva atwite nk'uko abandi bose batwita, ariko mu nda ye ntihakuriremo umwana, ahubwo hakiziramo utubyimba twinshi twuzuye amazi. Ibi nibyo bita inda y'urubura cyangwa se inda y'ihuri mu mvugo itari iya siyansi. Iki kibazo ntikiba cyatewe n'imyitwarire mibi, ahubwo ni ikibazo cy'ubuzima tugiye kurebera hamwe. Turaza no kuganira kandi uburyo bavura iyi nda. Njye tugiye kubana muri kino kiganiro, ndabasuhuje kandi mbahaye ikaze. Nitwa Miriam, naho mu kanya. Inda y'urubura ni igihe mu nda y'umukobwa cyangwa se umugore utwite hatiremeyemo umwana, ahubwo hiyiziyemo amaraso n'udusaho twinshi turimo amazi. Reka turebe impamvu zitera kino kibazo. Impamvu ya mbere ni ikosa ribaho mu gihe cyo gusama cyangwa se ikibazo cya genetike. Mu gusama bisanzwe, intanga y'umugore itanga koromozome 23 n'intanga y'umugabo igatanga koromozome 23, zigakurira hamwe bikaba koromozome 46. Mu kiganiro giheruka twabonye ko koromozome ari uturemangingo ndangasano, ariko ku nda y'urubura cyangwa se mole datiforme ariyo igizwe n'ubwoko bubiri, inda y'urubura yuzuye n'ubwo inda y'urubura ituzuye siko bigenda. Nko ku nda y'urubura yuzuye, intanga ngore iba idafite amakuru akora neza, bigatuma intanga y'umugabo isubiramo amakuru yayo kabiri, maze umwana ntaboneke, ahubwo ingobyi igakura nabi ihinduka nk'amaraso. Naho ku nda y'urubura ituzuye, intanga ebyiri z'umugabo zishobora kwinjira mu igi rimwe cyangwa se mu ntanga imwe y'umugore, maze koromozome ari two turemangingo ndangasano zikaba nyinshi cyane, kuko icyo gihe ziba zabaye 69 aho kuba 46, bigatuma umwana atangira kubaho ariko ntabe yakura ngo azavuke ari muzima. Ibi si ikosa rituruka ku mugabo cyangwa se ku mugore, ahubwo ni impamvu ziri biyolojike ziba zabayeho. Impamvu ya kabiri itera gutwita inda y'urubura cyangwa se inda y'ihuri mu mvugo itari iya siyanse ni imyaka y'umugore. Abagore bari munsi y'imyaka 20 cyangwa se abari hejuru y'imyaka 35 na 40 bafite ibyago byinshi byo gutwita inda y'urubura, kuko uko imyaka izamuka ubwiza bw'intanga buragabanuka, maze uturemangingo ndangasano tugahungabana, ibyago by'amakosa ya genetike mu gihe cyo gusama bikiyongera. Niyo mpamvu abagore bakuze cyane bagirwa inama yo gukurikiranwa neza na muganga mu gihe batwite. Naho abakobwa babyara bari munsi y'imyaka 20 bashobora kugira ibyago kurusha abandi bafite imyaka iri hagati ya 20 na 35 byo gutwita iyi nda y'urubura, kubera intanga zabo ziba zitarakomera mu mikorere. Imisemburo yabo iba ikiri mu kwiyubaka, ntibirafata umurongo uhamye. Ni byiza kubyara nibura kuva ku myaka 20 kuzamura, ariko nanone nturenze imyaka 40 ugikomeje kubyara. Impamvu ya gatatu ni ukuba warigeze kugira inda y'urubura mbere. Umugore cyangwa umukobwa wigeze gutwita inda y'urubura inshuro imwe afite ibyago byinshi byo kongera gutwita inda y'urubura gusumba utarayigeze, kubera ko akenshi haba hari ikibazo gihoraho mu mikorere y'intanga ze, cyangwa se hakaba hari imiterere yihariye y'uturemangingo ndangasano imutera ayo makosa. Gusa ntibivuze ko aba atazatwita umwana muzima na rimwe, kuko nyuma yo kuvurwa neza ashobora gukira agasama umwana muzima akabyara akarera. Impamvu ya kane ni ukubura intungamubiri zimwe na zimwe nka vitamine A. Ubushakashatsi bwerekana ko kubura vitamine A ku mukobwa cyangwa se umugore
bishobora kugira uruhare mu gutuma twita inda y'urubura kuko vitamine A ifasha imikurire y'uturemangingo no gukura neza kw'ingobyi irera umwana. Iyo vitamine ibuze rero, hari igihe uturemangingo twa trophoblaste dukura nabi mu buryo budasanzwe. Trophoblaste ni uturemangingo tw'inyuma tw'urusoro dufasha urusoro kwifatanya n'inkondo y'umura no gukora ingobyi igaburira umwana ikamuha n'umwuka. Impamvu ya gatanu ni ibibazo mu mikorere y'imisemburo. Iyo habayeho imikorere idasanzwe y'imisemburo y'inda, uturemangingo tw'ingobyi dushobora gukura birenze urugero bigahinduka inda y'urubura. Impamvu ya gatandatu yo ni impamvu zihariye z'amaraso n'imiterere y'umubiri. Hari ubushakashatsi bwerekana ko habaho amatsinda amwe y'amaraso ashobora gutuma nyirayo agira ibyago byinshi byo gutwita inda y'urubura kurusha ayandi. Imiterere y'umubiri w'umugore nayo ishobora gutuma atwita iyi nda y'urubura. Impamvu ya karindwi ituma umugore cyangwa se umukobwa atwita inda y'urubura ni impamvu z'amarangamutima cyangwa se imyizerere. Reka turebe ukuri kwabyo. Hari abantu batekereza ko guhura n'ibibazo byinshi, imihangayiko se cyangwa se imyizerere runaka byatera gutwita iyi nda y'urubura. Gusa mu buvuzi nta gihamya yerekana ko nabyo byayitera, ariko akenshi icyo ufitiye ubwoba kikubaho. Mu buryo bwacu bwa siyanse, inda y'urubura ntiterwa n'ikindi icyo ari cyo cyose, kereka gusa ikibazo cy'ubuzima kiba cyabayeho mu gihe cyo gusama. Si igihano kandi nanone si n'umuvumo mu muryango nk'uko abenshi babivuga. Reka turebere hamwe noneho uburyo inda y'urubura ishobora kuvurwa. Uburyo bwa mbere bwo kuvura inda y'urubura ni ukuyikuramo. Muganga afungura inkondo y'umura buhoro buhoro, agakuramo twa tubyimba akoresheje igikoresho cyihariye kandi cyabugenewe. Bikorerwa mu bitaro ukoresheje imiti igabanya ububabare cyangwa se itera umugore gusinzira. Uburyo bwa kabiri bwo kuvura inda y'urubura ni ugukurikirana umubyeyi by'umwihariko nyuma yo kuyikuramo. Iyo bamaze gukuramo iyi nda ntibiba birangiriye aho, utunyangingo tw'inda y'urubura dukora umusemburo witwa hormone chorionique gonadotrophine uranga ko umugore cyangwa se umukobwa atwite. Niyo mpamvu umugore apimwa amaraso buri gihe, nka buri cyumweru cyangwa se buri kwezi, harebwa niba umusemburo wa hormone chorionique gonadotrophine ugaragaza gutwita waba ugabanuka ugasubira ku gipimo cyawo gisanzwe. Iyo uwo musemburo utagabanuka cyangwa se ugakomeza kuzamuka, bishobora gusobanura ko hari ibisigazwa by'inda y'urubura bikiri mu mura w'umugore cyangwa se w'umukobwa. Iyo ibisigazwa byayo bitashizemo neza rero, uturemangingo twasigayemo dukomeza gukura, maze icyo gihe bakongera kuyikuramo bwa kabiri cyangwa bagatanga imiti ya chimiotherapy ikica utunyangingo dukura nabi. Iyo umugore cyangwa se umukobwa bamukuyemo inda y'urubura, ashobora kongera gutwita, ariko agirwa inama n'abaganga yo gutegereza nibura amezi 6 kugera ku mezi 12 akabona kongera gusama, kuko nibwo wa musemburo uba warasubiye ku rugero rwawo. Icyo nagarukaho dusoza ni uko inda y'urubura ari ikibazo gishobora kubaho ku mukobwa cyangwa se umugore uwo ari we wese, cyane cyane abakobwa basama bari munsi y'imyaka 20 n'abagore bari hejuru y'imyaka 35 na 40. Ariko icy'ingenzi ni ukumenya ko atari umuvumo cyangwa se amakosa y'umugore, ahubwo ari ikibazo kiba cyabayeho mu ntangiriro zo gusama, mu mikoranire y'uturemangingo ndangasano hagati y'umugabo n'umugore. Icy'ingenzi kurushaho ni iki? Ni uko iyo ubonye uri kuva amaraso adasanzwe mu gihe utwite, utagomba kubyirengagiza, uhita wihutira kujya kwa muganga bakagupima, ugakurikirana inama za muganga neza. Icyo twabonye kandi ni uko benshi bavuwe neza bongera bagatwita kandi bakabyara abana bazima. Bityo rero ntiwacika intege kandi ntiwakwiheba igihe cyose ufite kino kibazo cyangwa ukaba warigeze guhura nacyo, kuko kwivuza kare kandi neza ari bwo buryo bwiza bwo kwirinda ibibazo bikomeye cyangwa se ingaruka zikomeye zishobora kuza hanyuma. Niba hari ikibazo ufite, igitekerezo cyangwa inyunganizi, wabitugezaho muri komenti cyangwa kuri WhatsApp nimero 0788 73 78
15. Ndagushimiye. Mugire amahoro naho ubutaha. Ndagukangurira gukora like kuko ni ingenzi cyane, ukore subscribe, ukore kukazogera kugira ngo tujye tubana mu bindi biganiro.